Ikaze, tugiye kureba uko wakora ifoto washyira muri home screen, cyangwa uko wabona ifoto washyira muri home screen imeze nk'iyi ngiyi, ya foto ufungura ugashyikiraho. Tugiye kureba uko wayikora. Uyu munsi turayikora twifashishije AI ya ChatGPT. So urabona ko iyi ni application ya ChatGPT gufungura, ngiye kuba nabasha kubereka uko twabikoramo. Turaza dukande aha ngaha, duhitemo wenda ko tugiye kwandika. So turaza, ngiye gutegura ibyo mpereza ChatGPT. Iyi foto turaza kuyikora twifashishije AI ebyiri. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel yitwa Tech AB Rwanda, njye ndi Ami Byiringiro, kanda subscribe kugira ngo tubane. Ukimara kugera aha muri AI ya ChatGPT, nta kindi uba ugomba kuza ugakora. Urabona ngewe icyo nkoze ni icyo bita message itegura prompt. So ndayandikiye, ndayibwira ati: "Muraho neza, nifuza kubaha ifoto kugira ngo mumfashe gutegura prompt mpa AI Gemini kugira ngo ikore ifoto uko nyishaka. Ndashaka ko iza kuba ari ifoto itangaje, ifite background nziza kandi irabagirana, ariko isura ya nyirayo ntihinduke, kandi uko abyibushye aba ariko aguma kubera iyo ngiye kubaha nyine, uko iyo ngiye kubaha uko imeze aba ariko muyirekera muri makeya, kubera iyo ngiye kuba hari igice, njye mumpe ifoto yuzuye igaragaza amaboko n'amaguru." Urabona iyi niyo message mbashije kuba nategura, ngiye guhereza ChatGPT kugira ngo ibe yankorera prompt neza y'ifoto. So ngiye kuza rero, ya foto nshaka guhereza baza kumpinduriramo ifoto, ndaza nkanda ahari akamenyetso ko guteranya kugira ngo nyongeremo, nkande kuri foto. Urabona ndategereza nyine nze guhitamo ya foto, ndakanda kuri album, nze nkanda aha, nubwo mbona ya foto iri rwose. So ndabona ntari kuyigeraho, ariko nze nongere ndebe. Ko mbona imbaye kurera. So turaza kugira tuyishyiremo, dukanda ahari akamenyetso ko guteranya, ubundi dukande kuri foto. So urabona tukimara gukandamo foto haje amafoto menshi, ariko ngewe ifoto ndi gushaka iri muri album. So urabona ko nahageze, ngiye kuza nyirebe. So ifoto nshaka gukoresha ni iyi ngiyi rero, reka nze nyihitemo gutya. Sorry, kanyihitemo nkande. Urabona ko ibashije guhita izamo hano, turategereza bitewe na connexion. Kanandike ko ariyo foto nshaka guha. Ubundi noherereze ChatGPT inkorere prompt. Aha ugiye kureba prompt iri budukorere, tuze kureba n'ikiza kuva muri iyo prompt. Urabona ngo muraho neza, yego, ushobora guha Gemini ifoto hamwe na prompt ikurikira. Nayikoze mu buryo isura y'umubiri n'imiterere yawe iguma uko biri. Okay, urabona ko kanze nongereho akandi kantu. So nari nibagiwe kuyibwira ko nshaka prompt ya phone, prompt y'ifoto ijya muri home screen, ariko ndabona imbwiye ko ariyo yakoze. Ubwo rero urumva ni ibintu byiza. Noneho rero iriya prompt iyi ngiyi tugiye kuza tuyishyire muri AI ya Gemini kugira ngo murebe uko biza kuba bimeze. Aha ndakwibutsa ko ibi ubikora ukoresheje telefone yawe gusa, nta kindi bigusabye. So reka tuze rero duhite dukopiya, dukore copy iyi prompt, ubundi tuze muri Gemini. Njya application ya Gemini ntabwo nayidownloadinze, njya nkoresha iyi Gemini napininze muri browser yanjye. So urabona ko Gemini turayifunguye, tugiye gushyiramo ya prompt yacu. Turashyiramo prompt, dushyiremo n'ifoto. Urabona prompt yamaze kugeramo, reka tuze dukande ahari akamenyetso ko guteranya kugira ngo dushyiremo n'ifoto. Turategereza. So aha rero ngiye kuza mbe nabasha guhitamo ifoto. Aha reka tuze duhitemo ifoto cyangwa twimportinge ifoto. Reka duhitemo ifoto rwose, turaza muri file yacu tubashe kuba twahitamo ifoto. Urabona birasaba dutegereze yacu ifuke, nimara gufunguka duhitemo ifoto turi buze gukoresha. Reka duhitemo ifoto rwose, duhitemo ifoto turi buze gukoresha. Reka mpitemo iyi ngiyi ndumva. So turategereza gake. Urabona ko ya foto ibashije kuba yajyamo. Noneho reka nze tuzane ya prompt tuyishyiremo, nubwo urabona ko ifoto na prompt igiyemo. Murabona ko bitewe na connexion bishobora kubanza kugoranaho gake, ariko urabona ko byakunze. Tugiye kuyohereza noneho. Ifoto yacu na prompt biri kumwe. Icyo tugiye gukora ni ukubihereza Gemini. Murihangana kuko iyi videwo ishobora kuba ndende nk'uko muri kubibona. Nk'uko mubibona, ubutumwa bubashije kugenda, ifoto na ya prompt kohereje byagiye. So tugiye gutegereza turebe noneho ifoto bageneratinze. So noneho iyi niyo foto AI ya Gemini itugeneratingiye, ngira ngo murayibona ko ari ifoto nziza ijyanye na condition twari twahaye iyi AI. So ngira ngo murabibonye, ni uku AI ishobora kugutegurira ifoto ushaka. Wenda reka tuyihindurire, tuyibwire ngo ishyiremo imitako. Urabona iyi foto baduhaye ngiye kuyihindura, ngiye gusaba AI iyiduhindurire. Umwanya dutegereje iriya videwo, iriya foto bagiye kuduhereza, iyo ushaka kudownloadinga iyi foto uraza ugahita ukanda aha ngaha, sorry, urabona ko bihise byihuta, bagiye kuduhereza iyo bageneratinze, ariko nari ndimo mbabwira ngo ushobora kuza ugakanda, murihangana gatoya kubera ko kubera irimo idukorera n'indi. So biri kugorana rwose, uraza ugakanda munsi y'ifoto hari ubudomo butatu, aha ngaha nkanze, ugahitamo download image, biba bibaye, ifoto igahita ijya muri file yawe. So noneho rero iyi foto yindi twasabye nabaye so bibaye ngombwa ko na updatinga prompt nari nyihaye. Prompt ndayaupdatinze kubera ko nabonaga iriya foto baduhaye nkeneye ko bayihindura. Ubwo tugiye, so urabona noneho dore iyi niyo foto baduhaye, ngira ngo urayibona ko ari ifoto nziza. Washyira muri home screen. Dore ubu ndayidownloadinze, ibashije kuba yajya muri home screen yanjye. Kanyishyiremo tuyirebe neza, duhite tuza turebe ko yageze muri file. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kanda subscribe. Iyi ni Tech AB Rwanda, njye ndi Ami Byiringiro. Reka turebe rero nimba yageze muri file yacu iriya foto. Noneho rero muri videwo itaha tuzaba turi kureba uko washyira ifoto yawe muri screen ya telefone, iyi foto wakorewe na Gemini, uburyo wayishyira muri screen. So iyi niyo foto badukoreye, ngira ngo urabona ko neza ntabwo bayihinduye cyane, uretse bya bice twasabye ko bongeraho bongeyeho, ngira ngo urayibona. Noneho rero igice cya kabiri tuzareba uko wayishyira muri home screen, ku buryo umuntu wese urebye muri phone yawe ahita abona iyo foto. Rero ndaza kubaha link muri description ya Gemini app cyangwa website na ChatGPT. Ukande subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, kugira ngo tuzajye duhora tubana. Cawu cawu.